Mutumwe nka Anatari na mugenzi we bamaze imyaka 12 basukura imihanda yo mu mujyi wa Kigali rwagati. Kimwe n'abandi bakora isuku ku mihanda yo mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, bamara amasaha ari hagati y'9 n'10 buri munsi mu minsi 6 mu cyumweru bita ku isuku y'imihanda y'umujyi wa Kigali. Nta gushidikanya ko mutumwe nka Anatari na bagenzi be bakora isuku ku mihanda y'umujyi wa Kigali bafite uruhare rukomeye mu gutuma Kigali igaragara mu ishusho y'umujyi uri mu ya mbere ifite isuku muri Afrika. Ikinyamakuru All Africa kivuga ko isuku igaragara ku mihanda iri mu mujyi wa Kigali iri mu byatumye umukuru w'igihugu atoranywa mu bazahabwa igihembo kizwi nka Super Prix Grand Bâtisseur kitiriwe Babacar Ndiaye wahoze ayobora Banki Nyafurika itsura amajyambere. Iki gihembo gihabwa babaye indashyikirwa mu kubaka ibikorwa remezo by'imihanda. Bamwe mu bakora isuku mu mihanda itandukanye mu mujyi wa Kigali bavuga ko bishimiye kuba umukuru w'igihugu yaratoranijwe mu bazahabwa iki gihembo. Kubwabo ngo ni ishema rituma bongera ingufu mu kazi kabo. Twashimishijwe nuko mu gitondo twumvise na perezida wacu wa Repubulika bamushimye kubera isuku iri mu uyu mujyi, kandi aheshe isuku iri mu uyu mujyi tuyifitemo uruhare. Ndagiha agaciro karemereye cyane, kandi natwe dushinzwe iyi suku tugomba gukaza umurego kugira ngo icyo gihembo tukijyane tukizane kigakize iwacu. Nyakubahwa perezida akomeza ashimwe. Aba bakora isuku mu mihanda n'ubusitani by'umujyi wa Kigali ariko bavuga ko igihe cyari kigeze cyo kongera gutekerezwaho ku birebana n'ibihembo bagenerwa. Bavuga ko umushahara w'ukwezi bahembwa ukiri muke cyane. Umushahara ni muke, 30,000 kodesha inzu, urya urumva ko nta kintu bitumariye kuri konti, nta kintu kiba kiriho nawe urabyumva. Kandi natwe tuba dukeneye gutera imbere, ntabwo twakorera inda gusa. Agahembo dufite ntabwo yego karadutunze, ntitwakagaya ariko batwongera kugira ngo natwe twishime. Ariko rero icyo gihembo kije nabo bakarushaho kutwongereraho agahimbaza musiki, noneho natwe twakaza umurego birenze. Igihembo Super Prix Grand Bâtisseur gitangwa n'umushinga ukorera muri Banki Nyafurika itsura amajyambere. Ni umushinga ushinzwe guteza imbere ibikorwa remezo by'imihanda muri Afrika. Iki gihembo Perezida Kagame azagihabwa ari kumwe na mugenzi we wa Senegal Macky Sall mu nama ngarukamwaka ya 52 ya Banki Nyafurika itsura amajyambere izaba tariki ya 22 kugeza kuri 26 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka, ikazabera mu Buhinde. Tito Dusabirema, Royal TV.